twongeye kubasuhuza abakurikiye TechX TV. Uyu ni wa mwanya mwiza twabateguriye, twabageneye, twabasezeranije yuko tuzajya tuzana abatumirwa batandukanye. Nge nko musanzwe mubimenyereye, nitwa Nadia Munezero. Sindi ngenyine, hari umusore hano turi kumwe ugiye kubabwira ibyiza, ibintu byinshi bitandukanye yakoze bijyanye n'ikoranabuhanga. Ngira ngo abadukurikiye wababwira amazina yawe n'ibyo ukora mu ncamake ugenda ubanyuriramo. Nitwa Hirwa Venuste, nkaba ndi umuprograma, nkaba nkunda ikoranabuhanga muri rusange. Rero nakoze ibintu byinshi ko mbikunda cyane nyine. Nibwo nicyo kintu mbyukiraho, nicyo kintu nirirwa ntekereza, yabaho ndi ku ishuri, yaba ndi kumwe n'inshuti zanjye. Rero nabashije gukora social network meze nka Facebook cyangwa Instagram cyangwa za TikTok. Ushobora kujyaho ugapostinga video, ukarayikinga, ugatera comment, ushobora gupostinga ifoto, ushobora gucreatinga group, ushobora guchatinga, even ushobora kubika n'amafoto y'abantu. Ikakubika ifite ububiko bwayo ku buryo ushobora kubika ikintu video kugira ngo utazakibura kubw'igihe kirekire. Wenda ntaguciye mu buryo uvuga social network, dusanzwe tumenyereye aya ngaya tuzi. Ese wabitekerejeho ute? Urebye kuva na kera nyine twe twaya tugiye ikibazo tukiri abana, tutangiye gukunda ikoranabuhanga, twe tuvuga ati se mu Rwanda gute tutabona bakora ibintu cyangwa social network yacu ibintu nk'ibyo cyangwa ibindi bintu binini cyane. Yego. Noneho nza kugira igitekerezo, nigagaranaga n'abandi bana baratubwira ati umuntu byose yabishobora, ni ibintu byoroshye. Kuva icyo gihe banyesipiye ko atari ibintu byagenewe abazungu cyangwa abandi bantu. Bituma nanjye ngira umuhate, noneho ngenza gukora social network izaba irimo akantu gatangaje. Ntago uko umuntu aroginga bisanzwe kuri Facebook cyangwa Instagram uragenda ukandikamo nimero, ariko ifite ubundi buryo. Ushobora no kujya ugenda ukifotora, ifite image recognition. Urifotora ubutaho n'ubwo wazo instead yo kwandikamo password cyangwa mu kimbo cyo kwandikamo password, urongera ugashyiraho face recognizinga ikaba open. No kuvuga ngo nakandi gashyo tuzaniye face recognition ukaba urafunguye. Wow, that's nice. Ese iyo social network wakoze wabashije kudevelopa yitwa gute? Ese yatangiye gukora? Ese byaye bimeze gute? Bayita Hora Home, bivuze mu rugo heza nyine. Ubundi uramutse ugiye kubishyira mu Kinyarwanda, impamvu ntabishyize mu Kinyarwanda, hari amagambo ushobora kuvuga cyangwa se abantu bajya bavuga ngo wenda ngo ubutiye mahanga, ariko hari amagambo aba TikTok ni ijambo rishobora gukura buri muntu, ni ikintu umuntu ashobora gufata iteka ryose, ni ikintu umuntu adashobora kwibagirwa. Rero buriya kujya kuvuga ngo mu rugo heza cyangwa se mu rugo umeze gute muri make, uri kumva ni ikintu cyaya kigora buri muntu. Ariko iyo uvuze Hora Home, byibura no mu rugo bwaje byibagirwa, ntabwo yaje yibagirwa ijambo home cyangwa hora. Byibura bikajya bimufasha kurecognizinga igihe cyose akeneye kuhita bimenya nyine byoroshye bitamugoye. Ikintu cyo gutangira gukora ko bisaba kubanza kuregisteringa, ni ikintu kizaba ari kinini, ni process ndende. Turacyari kubikoramo kugira ngo turebe ko byakihuta, ariko bitarengeje umwaka umwe cyangwa ibiri. No kuvuga ngo platform irahari ariko ntiraba registered ngo ibe yafunguka ku buryo buri muntu wari we wese yayikoresha. Nanone iyo ubishaka twenge tuguha link ukayinyuraho, kuko uramutse utangiye kuyikoresha utari registeringa igihugu kimenye, ari hashobora kuzamo ikibazo, ugasanga bibaye ikibazo cy'uko harimo fraud cyangwa se harimo ibintu by'amanyanga cyane. Bisaba kubanza ukayiregisteringa, ukayandikisha bakayimenya, n'uburyo n'igihugu ko ni ikintu kizakibika amakuru y'abantu hafi ya bose. Aba ari ikintu kigomba kuba gifite security ihagije. Yego, nk'impamvu mbikubajije nk'abadukurikiye, hari aba investors batureba bavuga ati icyo kintu cya social network, iyo platform ya development ni nziza, ese ni gute nayibona, ni gute na accessinga kugira ngo ndebe koko ibyo atubwira ari byo, hanyuma mbe nakwinvestisamo amafaranga yanjye. Niyo mpamvu nari nkubajije ati se irahari ku buryo nk'umu investor uri hari ivuga ati ndumva yarakoze ikintu kiza cyane ku buryo yayibona akaba yayikoreshaho akavuga ati koko birakora nibyo, hanyuma akaba yashoramo ayo mafaranga ye. Irahari cyane, inakora n'ubu ngubu umuntu abishatse akanyigira cyangwa se agashaka uburyo twavugana, nagenda nkayimwereka iri gukora nawe ubwo akayikoreshereza.
akanadingamo account cyangwa se akongeramo account nawe akajyamo agakoresha ibintu byayo byose akabireba ko bikora. Yego. Wenda tuvuye kuri icyo, ese uretse no social network wakoze nta yindi kindi kintu waba yarakoze, yindi produit waba yarakoze wenda wagaragariza abanyarwanda? Ni byinshi nk'ubu kenshi dutekereza ibintu tukabikora aba programmers rero niyo mpamvu nkubajije uko usanga umuntu arakoze yaradevelopye na platform imwe agatekereza indi akayidevelopa. Rero ahantu urubuga wisanzure ufiringe mu rugo werekane buri gikorwa cyose wakoze, buri gikorwa cyose watekereje, hanyuma abadukurikiye you never know they are investors, sibyo? Hanyuma hari wabona jewe nkanjye nabaye interested kuri social network, nabaye interested ndavuga wow, umwana we wacu umunyarwanda wakoze ibintu nk'ibi ngibi, why not tutamuteza imbere, why not itaba kwamamara nk'izindi tubona za WhatsApp nayo ikaba iri ku rwego rwo hejuru nkayo. So feel free utubwire any platform wa developed, hanyuma you never know what tomorrow may bring. Okay? Yego. Ubundi ikindi kintu nahise nkora nyuma yo gukora iyo social network, nari ndwaye akenshi twajyaga kwa muganga cyangwa mu bindi bigo nko ku ishuri, ugasanga ibintu byabo ngo babyita online. Ubundi online bivuze gukorera ikintu ahantu uri, ahantu hose uri ukaba ushobora gukora ikintu kiri no kureba. Ariko usanga akenshi niba ari iwacu nyine gusa usanga online biracyari online, ariko umuntu ajya gutonda umurongo. Njye rero byatumye akenshi ngira ibitekerezo bibiri, narakoze akantu bita byose online store, aho nta kintu na kimwe waba ugiye kugurisha ugeramo creating isoko ryawe, ukavuga ati ngiye mfite iduka wenda urigita gift shop, kandi ugenda mugandikamo gift shop ukayicreatinga, ukavuga ati dukora izi market runaka, ukajya uploading product ufite. None natwe kuri home yacu cyangwa se ahabanza kuri page ibanza wasangagaho product nyinshi, uko selectinze product runaka ugasanga iyo product iravuga ngo iyi product yashyizweho wenda niyo gift shop, ukaba ari kudirecting aho ngaho cyangwa se kujyana aho ngaho ukahagera ugashyiramo password n'ibiki, aho urangwa ukishyura ukoresheje momo cyangwa se ama ATM cards banki runaka nyine ano makadi zitanga. Noneho ikaba ifite ubundi buryo uko nguko bavuga ngo ujya gusaba ubundi ujya service ugasanga n'ubundi uracyagerayo. Twe twarakoze uburyo ntago nkora kenshi ndi njyenyine, mfite abandi bantu tuba duri, ariko ninjye usa nkaho bahagarariye nyine. Twe twarakoze uburyo ku buryo ushobora kujya niba usabye attestation de naissance, wowe wamara kwishyura bamaze kuverifyinga ko ari wowe, bakakwihera output, wowe kagenda ukayifukorera. Cyangwa se niba nkuko ku bitaro basigaye bishyura online, ariko ugasanga umuntu ajya kwishyura akamara amasaha 3 cyangwa 4 ategereje kugira ngo yishyure. Twe twagize ikindi gitekerezo cyo kuvuga ngo twakora offline software ikabiri hagati mu kigo gusa, none akaba ari mu muntu umwe harimo ikoranye ni software ya uploading none online, aho kugira ngo mujye mutinza abantu baje babagana ngo murimo murarwana no kugira ngo internet ikore, ukajya ubibika, ariko uko ubibika byibika muri server y'umuntu umwe wicaye ahantu muri center y'ikigo runaka, akaba ari uploading, aho kugira ngo mwese mujye murwana no uploadinga mutinza abaturage bigiye kigenda, kandi nkuko abanagiye bavuga igihe n'amafaranga. Twe twarapanze umushinga ku buryo ushobora kujya ubikora zikagenda zikajya ahantu hamwe, umuntu umwe akaba ari ubya uploading, aho kugira ngo abantu bose bakomeze basirikira kujya tugabanye. Ubwo iyo byose ni byose online store, nta kintu na kimwe byaba service yayo yose umuntu yashaka ushaka duhana igitekerezo cy'ikintu twakongeramo, twakikongereramo ku buryo umunsi izajya kujya ku isoko uzashaka kuyikoresha ntago ari itegeko, twe n'ibitekerezo byacu n'ibituri mu mutwe, ntago ari itegeko. Uzashaka kubikoresha kumva biraryoshye cyangwa se biramworoheye kuyikoresha, yazatubwira. N'umuntu wese wifuza gukoresha software cyangwa website, mu website yo twakoze menshi ntabwo nakirwa bitinda. Uravuze ati online store, ariko bihuza no kwa muganga. Ati twajyaga kwa muganga tukabona service ntabwo zihuta nkuko byakagombye. Ese iyo online store waje mfite wenda iduka ryanjye ncuruzamo, sibyo mu mujyi ricuruza imyenda, ese birahurira he no kwa muganga, birahurira he na service yo kwa muganga? Ese abazajya ba uploadinga ni imiti bazajya bashyiramo wenda ati ni imiti mfite pharmacy, kugira pharmacy ndaploadingamo pharmacy yanjye, buri muntu wese aho ari amenye ngo yagurira imiti kuri pharmacy yanjye biciye kuri no platform. Urebye ahantu bihuriye
cyangwa se urupapuro rubanza nyine reka turubyite urupapuro page ya mbere ibanza izagira biriho categories cyangwa se ibintu ibice ikubwira ati ubuganga bijyanye n'ubuganga guhaha ikubwire ngo wenda amatungo ibiki byo kuryo nyine izagira bikulistingira wowe ahubwo bitewe n'ikintu ugiye gukora niba ugiye kugura niba ugiye kwivuza niba ugiye kugura icyo ari wowe witorera noneho nibimara koro kuvuga ngo azaba ari platform idaheje business nimwe na business nimwe yoheje ari guhaha wabona aho uca ari kwivuza wabona aho uca ibintu ibyo ari byo byose ni ukuvuga ngo umuntu wese ukeneye service iyo ari yo yose kuri platform yanyu yahasanga iyo service. Okay, ubundi abantu bazi WeChat y'abashinwa bahita babimenya cyane ntabwo byabagora ko WeChat waba ukeneye kugura itike y'indege ikintu cyose ukeneye uri muri China ukoresha WeChat natwe nuko twaje. Yego, nkuko rero mubimenyereye runo rubuga ntabwo ari ugo kugaragaza ibikorwa gusa ahubwo harimo na kote yo kwigisha abadukurikiye yaba bari muri gahunda ya developer yaba abatabizi tukabigisha ibintu bitandukanye. Hanyuma tumaze kumva neza imishinga yagiye akora itandukanye twakubaza ese nizihe coding language ukoresha kuko numvishe uri mu programmer egare coding nizihe coding language ukunda kwibandaho mu gukoresha? Ngiye nkunda iyo bita Python, JavaScript, wenda na HTML. Impamvu nkunda Python cyane kurenza izindi, Python ikora igihe kimwe ikora ama website kandi zikomeye. Urugero abantu bazagenda barebe YouTube ikoresheje Python, barebe urubuga rushyashya ruri mu Rwanda rukomeye rusa nkaho rwubatse cyane Gorilla Games, bazagenda barebe yubakishe Python. Noneho Python ku rundi ruhande iragaruka igakora nka artificial intelligence markup language, aho ibasha gukora ibintu reba ukuntu amarobo akora ano ma system. Python iragaruka ikongera ikisanisha igakora nkayo ikaza igakora game. Ubwo bivuga ngo mu bintu byose Python uyisangamo kandi ifite ubushobozi n'imbaraga. Ubwo rero Python ndayikunda. Noneho JavaScript yo ikaza ndabivuga iza ibyungika rero no bikahita bikomeye iza ibishyiraho kandi karusha. Yego, iyo ukoresheje JavaScript code zayo ikintu cya mbere, impamvu wasangaga application cyangwa website za kera ushobora kuyikoresha ko nimara igihe kirekire idakora byabaga ari code ziremereye. Yego, ariko JavaScript yoroshya ibintu abari amakode yabaye simplified, aroroshye yakoreshwa none bita bifasha gukora vuba kurya umuntu uri kwikoresha kuri internet urayicana gushaka kumara umuntu tukitegereje page yayo biba byoroshye. Ugasanga HTML indi mpamvu nyikunda ibasha gukora game ikabasha gukora website. Ugasanga ni ibintu abantu na application zikora ariko ikoresha XML rundi rurimi rwayo. Ugasanga nyine abantu ntabwo bagiye babiza ariko iyo byinjiyemo neza urabimenya. Nizo nkunda gukoresha ariko nzi n'izindi nyinshi. Nzi C++, C#, amenya Java, gindi hari niyo bita Android ikora Android cyangwa Swift cyangwa Dart. Izo zo na framework aho uterura ikintu niba wenda ushaka kuvuga ngo iyi ni ifoto ukayidrag ukayihashyira ikahita yikorera code wakaza hostinga gusa. Ubwo rero ayo framework nyine ntabwo nkunda gukoresha ko akenshi nyine usanga barabiguteguriye nawe nta kintu umenya. Ariko iyo nkoresheje coding nikodingira birananira bikagira utekanyisha umutwe nkajya kubiga uko uhiga uri kwiga nyine gutora ikintu gishyashya utaruzi. Urwo ni urugamba rw'abantu bose baba programmer. Hari igihe byibura n'agapfuye konyine gatuma umutwe ushyuka avuga ati ntakoze ereri. Umuntu wese uri muri programming yavuga ati byuvuga n'ukuri. Ubundi ubimenya neza muri database. Nk'iyo database usanga ari umurongo uri gupfa ushobora kwica projet ya page nka 600 byose igahagarara kubera inyuguti imwe. Reka tuvuge inyuguti imwe ushobora kuba uri muri DB connection cyangwa se no connector database n'andi makode ugasanga wibeshya inyuguti imwe igahagarara neza ikakubwira ati sinkora. Okay, urakoze cyane abadukurikiye biga informatique yaba muri secondaire ya muri kaminuza ngira ngo ayo ma erreur mwagiye muhura nayo ariko ntiba bikomeye cyane iyo bashije kumenya ati erreur irahanga ufata kanya gato karuhuka ukareba ati kari akadomo niko kabiteraga. Hanyuma urakoze cyane, urakoze namwe mwabyumvishe mugomba kuba inshuti zari ya code language kugira ngo ubashe guprograma neza. Rero twagushimira wakoze kwitabira.
ariko before ke kugenda ugomba kuzaza ukatwereka ibikorwa byawe cyangwa se uwagukenera yagukura hehe? Nkoresha imbuga nyinshi. Kuri Facebook banyita Hirwa Casey. Ubundi Casey akenshi abantu bajya kunda kumbaza ngo iryo zina rivaye, ariko mu nzozi zanjye nimara kugeraho ngera neza ndashinga company bita Casey ivuga known as computer program. Okay, wow, interesting. Ubwo rero uwanyine yansanga aho ngaho, cyangwa se bishoboka twanaba nimero cyangwa Instagram ukareba Hirwa Ivan. Nibyo ngibyo ndumva arizo platform nkunda kwande gukoresha cyane. Yego, urakoze cyane. Abumva bakeneye ibindi birenzeho, nimero zacu duhora tuzitanga buri munsi, mwatubaza kugira ngo tubahuze nawe. Ni 0788 34 51 22. Murakoze cyane, mukomeze kugira ibihe byiza, turabakunda.